Alo, Alo, taba bite? Sha ni sawa. Meze neza. Yaba iracamo ni amahoro kabisa. Mva se nakurose. Warose iki? Ubwo umuntu ufite amatsiko abaza uko we. Ese nari kubaza Nyine uko nyumvisha ko ubishaka. Ni siko nkubajije se hari ubundi buryo wabazamo umuntu ubwiye ngo Okay. Yego ko mana. Narose wandongoye. Ntakurongoye. Wandongoye nyine. By'ubukwe se cyangwa bino bisanzwe by'iminsi? Ibi byose byose. Sha byari byiza. Wiki? Byari byiza. Aho nari inzozi kwa kundi natwe twajyaga turoza twirukanka mu birere bibaho nyine na inzozi se ari ibintu birenze. None se ubwo izo nzozi ntabwo twazigira impamo. Sha umuntu mutaranahura mutaranamuvugana kangahe mu cyumweru mu mezi angahe kuvuga ngo mugiye harya warumye ngo ni byose. Yego. Muri filime uri gukina. Agira ngo ni prank uri gukora ni ukuri kw'Imana. Ibyo ni ibintu abantu, ibyo ni ibintu bikorwa abantu babanje kuganira kujyana feelings runaka, ntabwo ari ibintu ngo warose. Wese nanjye nindota ndi kugendera mu kirere nzahita nirukanka njye guha kuri ST itaba nirukanka mu kirere kuko dada. Ese ubundi burashyukwa. Ese ndashyukwa wowe ufite ishyukwa mita ku buryo waba warampimye koko. Ese ufite ikihe kibazo? Niba umukobwa, ngende umukobwa ndakubwira ngo narose wandongoye, kumbwira ngo turongorane ibyo bintu birarenga. Mpaye sha numva uri seriye ndagapfa. Ese uri seriye? Ndi seriye mani, mbwira ahubwo tubipanze ryari? Sha reka nkubwiye rero. Ibyo ni ibintu abantu bicara cyangwa bagirana feelings runaka, ntabwo ari ibintu abantu batekereza cyangwa barota bagahita babishyira mu bikorwa kabisa. Ase ko numva uri kuntinya ubundi ubwo uri ikiremba. Siko numva siko wabigize seriye wa mukobwa, ko mutangiye kubigiramo intambara. Nuse warampimye narakurongoye ku buryo wambwira ngo ndi ikiremba wowe. Ndongora nyine. Tagapfa. Ko no naragowe koko. Wowe urifata ukarota ngo nakurongoye ugahita uvuga ngo nkurongore. None se ndakurongora njye nta feelings zihari twagiranye runaka, nta hantu twaganiriye, nta nubwo twigiye tunahura ngo warose nakurongoye ngo uhite nkurongora mwana. Ibyo bintu bibaho koko. Nyamaze uri ikigoryi. Ye? Uri ikigoryi. Seriye se? Mwamaye. Njye nguhamagare nkubwira ibyo narose nyumvire ubusa mwana, uri amaheru sinzi uburyo nabikubwiramo, ntushobotse pe. Ubu namuhamagaye kugira ngo unuke? Naguhamagaye nkubwira ibyo narose. Nuse ibyo ngibyo utangiye kunuka uri kunuka umora iki mwana? Oya ntabwo ari ukugutuka nyine, ubwo byivanze ariko nyine ngabikire mu bikorwa ibyo narose. Nuse ni itegeko.